hasi cyane. Primaire. Primaire warayize. Urayirangije. Ntabwo nayirangije. Ni ukuvuga ngo byagenze bite? Ukuntu byagenze. Nabayeho mu buzima bw'ubupfubyi. Nuko nyine bigenda bihindagurika kwiga ingira n'ikibazo babanza no kundoga. Banza naragize n'imyaka 16 kwiga byarahagaze kubera ko bari barandoze. Bari barandoze mu ntibaraburuzi tubitamikana. Warabyize mu nda. Nari narabyinjiye inda. Nimeze gute? Inda igana gute? Yari yarabyimbye n'amaguru yarabyimbye n'amaboko. Bakavuga ngo uratwibye cyane kandi ari ibiroze. Ubwo se byaje gukira gute? Barandukishije nyine biza koroha, nkomeza kunywa imiti uko byaza kose nubwo bidagera ngo bivemo umuntu. Ariko ndashima Imana zishyiraho. Ariko ubu ngubu se ubu ntabwo ndi imfubyi kubera ko Imana yampaye umugabo ujya aho uri nawe usanga abavandimwe cyangwa se muryango ushatse mo hari igihe usanga muranezerewe mumeze neza cyane. Ubu ndanezerewe nta cyifuzo na kimwe kindi. Ubu nta kibazo na kimwe meze neza cyane. Oya, icyifuzo ngewe mba nshaka kubaha. Icyerekezo TV, inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi. Welcome again to another video. Murakaza neza. Ibi bintu bimeze neza cyane kabisa. Twizera ko munogerwa n'ibiganiro byacu bitandukanye tugenda tubagezaho. Uyu mwanya noneho tugiye kuganira nyine byose. Tugiye kuganira n'umubyeyi. Uranga hameze neza cyane. Ubona ko yiteguye kutuganiriza ibintu bitandukanye yaba mu buzima busanzwe ndetse n'ibindi tugenda tuvugaho. Ese mu by'ukuri weho uraturusha iki? Bishyire muri comments cyangwa se mu bitekerezo ngaho. Kandi subscribe, like, share ndetse n'ibindi byinshi cyane for more videos. Ngiye kubahereza ikaze ku kiganiro ku buryo burambuye. Ni nde nkuzaniye? Welcome to full video. Birushaho kugenda biba byiza cyane. Murabona imbere ya kamera zacu meze neza cyane byatari. N'umubyeyi ubona ko meze neza. Sibyo sibyo mvuze sibyo? Niko bimeze. Niko bimeze? Meze neza cyane. Cyane. Amafaranga arahari, ibintu byose ni fresh. Ugereranyije no muri uyu mudugudu wa Gasharu. Akagari ka Kabuga mbona tukiri hasi cyane. Ntabwo mukiri hasi kandi mbona ufite amafaranga. Oya ntayo. Bite? Bitewe n'u. Oya ntayo. Ngaho se. Oya ntayo. Uraduhakanira ibintu tureba? Oya ntayo. None se gute ntabwo twabyumva. Sinzi impamvu watubwira ngo ntawe kandi turi kuyabona. Oya n'ibikorwa byawo biracyari hasi cyane. Ubona abantu bakora ariko nta musaruro n'abahinzi. Bitewe n'ikibazo cy'ifumbire. Hari abahinga bagakoresha ifumbire, hari abahinga ntibayikoreshe. Urumva ko ni ibintu bitandukanye. Ibintu bitandukanye. Agatangaho ariko ndabona wishimye unezerewe cyane byanze. Ndanezerewe. Unezerewe ni iki? Ujye umuntu abonye. Iyo umuntu abonye bukeye, Imana ikagucira inzira ukabasha kurya ukananywa. Ushima Imana. Ubu ngubu wariye urananywa? Wariye icyo unanywa iki? Ngeye umunsi cyakora ngereranyije nariye gusa. Ubwo harabura kunywa? Urashaka kunywa se? Nabyo mbibonye nabikora. Urashaka kunywa iki? Nk'amata. Amata se barayanywa? Kubera ko njyewe ariyo nkunda niyo nanywa. Amata niyo ukunda? Niyo nkunda. Ubwo bivuze ko uzi ikiboneza mvugo cyane. Tuganire ku mata. Tuganire ku mata. Sure. Amata urayazi? Amata ndayazi. Amata aturuka he? Aturuka ku nka. Ku nka? Honyine? Nibyo nzi. Nibyo nzi. Tubwire na bibiri bikorwa mu mata. Ngenzi ko aturuka ku nka n'ibintu by'ibihingwa. Uza? Ibintu by'ibihingwa. Hari amata aturuka mu bintu by'ibihingwa? Nk'ibihe?
buriya soya ndabona iri mu bintu by'intunga mubiri ndayika bituruka amata nayika ba yasimbura mu bimwe nyine bigira intunga mubiri yakora ko turakamenye iyo umuntu amenya amata bavuga ko yagize uko aba ayabogoye ayabogoye hanyuma bica ntibavuga bavuga tugiye gukamisha amaboko abiri gukama vuba vuba urumva ko ngira n'ikibonezo mvugo ni byose ndetse urumva ko ni ibintu bitandukanye bagenda cyangwa kuvuruga batuganiriza ubuzima busanzwe se ndabona agasatsi bagasokoje ibintu bimeze fresh ntabwo nagasokoje nyine nuko ndagerageza bitewe nuko bite nuko umwanda si mwiza bite nuko udashaka koshera bamucisha mu ijisho cyane none baravuga ngo umugore ngo agaragazwa ni kopi y'umugabo we nibyo none iyo mu rugo gari nyine nawe urabyumva ya n'umuntu arabyumva byaza kose birahinduka nitambuka n'umuntu arabimenye cyane yari he ngo ubusebe agiye guhiga guhiga gushakisha no muhinge gushakisha gushakisha iki yataye ntabwo ubuzima mufite yagiye gushaka ubuzima gushaka amafaranga nuko bimeze hagatangwa se amakuru y'iminsi wowe mu buzima bwawe ku mateka yawe bimeze bite wavukiye hehe ukora iki ibintu nk'ibyongeza njyewe amakuru y'iminsi yanjye muri ibi bihe ni umucuruzi ubucuruzi iki ucuruza imyenda Ndumva nkubita abazunguzayi uri umuzunguzayi buditse ko kibabwita abazunguzayi ni uko tutagera ahantu tubarizwa nta n'aho dukorera ahari ni ryo zina ryabyo uratubeshya ahubwo ushobora kuba muzunguza imyenda mugenda muyizunguza mu nzira ni uko nyine nta n'aho dukorera niyo mpamvu wenda batwise abazunguzayi ariko bwagize nanga avuye nk'ikigabo ubundi niho nakoreraga ariko kubera ubuzima bugenda buhindagurika aho bukujyanye n'umujyi aho ubona bicamo niwe nuko bugenda buhinduka bwahinduwe n'iki abonye imibereho y'i Kigali itandukanye n'iyindi cyangwa wageze intanga wije kwishakira umugabo oya mbese ntabwo ari byo kandi abona ko ariho muri cyangwa mwavanye i Kigali twavanye i Kigali i Kigali niho mwahuriye oya ntabwo ariho twahuriye wageze i Kigali uvuye hehe ubundi nabaga ibutare ahantu bita mu Majyazo ahubwo kubera akazi kabo bahoraga babahinduranya igihe kiragera kubera ko yakoreraga Abanyamerika karahinduka biba ngombwa ko tugaruka inda ntabwo mwari mwahuye i Kigali ubwo se wabonye i Kigali niyo mu cyaro bitandukiye ubuzima bwabo butandukiye hehe njyewe bitandukaniye buriya ahantu umujyi aho bitandukaniye no mu cyaro umujyi umuntu abasha gukora akaba yakiteza imbere ariko ino niyo umuntu acuruza uba ubona bitagenda ariko i Kigali kubera n'ubwinshi bw'abantu umuntu arakora bikagenda ntabwo ntabwo bigenda ni ugupfunda imitwe nyine kugira ngo umuntu arebe ko bwacya cyangwa no kwanga kwicara ariko n'i Kigali habayo n'abasore benshi abasore benshi kandi b'abasirimu bameze neza nyine mwaganira barahari wagiye kubabona nakajya mbabona reka da cyane bakabona bagiye hehe abajya guhiga abirwa ku mihanda bicaye abiba abari ingero zose zitandukanye ntabwo nababonye ariko ahantu hari abantu ntiyabura utuntu tw'utugezo runaka ndetse nk'ubu uramutse umenye ko nk'ubu tubwe n'urugero ukeye uri umukobwa nk'iyo umusore yari kuza akiba nka miliyoni yaza yabwira ati rero ko uri umuzungu uzagira reka tubireke tujye gucuruza wari kubyemera avuye muri yayibye nayemeraga nabyemera wabyemera nabyemera mvuze kubera iki wabyemera ukuntu nabyemera ni uko mba narabuze ubushobozi ariko icyo gihe ubushobozi babubonetse bishatse kuvuga ko mu by'ukuri ntacyo wamushinja avuga uti urakoze cyane kamurikira
yayabonye atayakuye mu nkoko ibwenda yayabonye atayibye kandi twatubuze twavuze ko yayibye yayibye namubwira ati ntabwo bikunda hoya none se uko kwiba ntaga ari umuco w'abanyarwanda niki nicyaha ku banyarwanda nicyaha cyangwa ni ingeso ni ingeso I Kigali burahavuje mu cyaro naje mu cyaro ugeze mu cyaro usanze bimeze bite nasanze ntaterambere yaragera nk'ahandi gutuze amashanyarazi sahari n'umuriro n'imihanda n'ubutumwa arahari ariko amashanyarazi arahari ariko hose siko ahari kuko hari urumva kubaho muri ubwo buzima bitagushimishije cyane numva bitanshimishije nimba bamwe bacana abandi ntibacane ubwo se nakwishima I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Kubera ku irangamuntu yanjye bari bampinduriye hariyo ko navuze 93 none ubu ngubu ku ndangamimerere yanjye mfite imyaka 28 iminsi ya mbere se utabaye umugabo wari ubayeho gute muhe buzima nabaga mu rugo yakora igihe cyaje kugera mbona karaka wo gutekera abarimu ubwo buzima nabayemo naje kuzava aho ngaho njya gushaka tubwire tekinike yo kuba wacuruza imyenda hanyuma ukunguka ukaba wabona miliyoni ushobora nko kurangura nk'umwenda wa 500 imikira yawe ishima hamwe n'uko ushaka akaba yaguha n'igihumbi ukajya ijana ukajya nka turuwasa ukabika desa cyangwa se waba waranguye nk'imyenda 30 nk'amafaranga ageze nko mu 10,000 waba ari ugasanga wungutse nk'15,000 bya 15 ntabwo uzakuraho ujya wenda ujye nka 3 mu cyumweru ayandi 2 uyashyire mu kimini 3 zo mu cyumweru bizatunga umuntu ukora ekonomi nyine kugira ngo urebe ko bwacya ukajya mu bintu biciriritse ukaba nk'ubugari bwa nk'10,000 by'ubugari ugafata 20 z'ibishyimbo ugafata irobo y'indagara wenda rimwe nari mugacishamo ukajya ubwo burayi cyangwa ukajya n'agace ngo ngaho ubukoze iki ubwo aho ngaho ubukoze ekonomi ekonomi se ni ekonomi ni ukujera kumenya kujera kujera byose bisobanuye kujera kujera nyine ni ukubu ni ukujera ibyo mu rugo ukabura burajida ugakora ekonomi Ibyo nawe urabizi ariko ikigaragara ni uko wanabizi byatari uzi ibintu ntabwo nize icyo gihe cy'igifaransa byose bivuga nko kunywa amazi narakopeye wakopeye hehe nanjye narakopeye reka da wakopeye hehe ntabwo nize ngo mvuge ngo nagera ku rwego rwo kukimenya cyane ariko two mwize turahagije tubasha kuntunga gukopera ni byiza ntabwo ari byiza wagarukiye mu myaka ya kangahe nagarukiye mu wa gatatu mu wa gatatu secondaire primaire primaire urumva ni hasi cyane primaire primaire warayize urayirangije ntabwo nayirangije ni ukuvuga ngo byagenze bite ukuntu byagenze
nabaye mu buzima bw'ubupfubyi nuko nyine bigenda bihindagurika kwiga imbira n'ikibazo babanza no kundoga banza naragize n'imyaka 16 kwiga byarahagaze kubera ko bari barandoze bari barandoze nyine barabuze kubitandukana warabyinze mu nda ari narabyinginda nimeze gute inda igana gute yari yarabyimbye n'amaguru yarabyimbye n'amaboko bakavuga ngo uratwibye cyane kandi ari ibiroze gute byaje gukira gute barandukishije nyine biza koroha ngomeza kunywa imiti uko byaza kose nubwo bidagera ngo bive mu muntu ariko ariko ubu ngubuze ubu ntabwo ndi imfubyi kubera ko Imana yampaye umugabo ujya aho uri nawe usanga abavandimwe cyangwa se umuryango ushatse mu hari igihe usanga muranezerewe mumeze neza cyane ubu ndanezerewe nta cyifuzo na kimwe kindi ubu nta kibazo na kimwe meze neza cyane oya icyifuzo ngiye mba nshaka kubaha bibaye byiza bitewe ntabwo nishimye cyane kubera ko n'ubundi sindagera mu rwego nshaka ku rwego nshaka ndi umuzungu zayi ntabwo mbonaho nshururiza ariko mutugiriye ubuvugizi n'abandi babikora mukabasha nko kutugirira ubuvugizi mukavuga ati bari abantu kwirirwa bazunguza nibyo bazunguza ahari ningaruka kuko ari n'igihe tuzunguza tukajya nko mu mujyi bakadufunga nibyo twagize nibyo twaranguye bakabitunyaga harije byinze kugufunga baramfunze cyane bamfunga ntwite bamfunga mfite n'umwana ubu se iyo harije mujya muhura n'abashinzwe umutekano mukiruka tukiruka n'igihe ugatera nko muri uwo mudugudu umuntu akakubwira ati ibyo ngibyo bizane hano akavuga ati wenda wabyibye kandi utagibye ari amaboko yawe akoresheje kugira ngo ubone igishoboye hari umunsi bigeze kukugwaho ukwiruka umaze uragwa hasi uracika n'igise cyane banaye no muri rigoro ntwite muri rigoro ntwite ahubwo imana yarahabaye ngo si icyo gihe wabashije gukwirwamo gusa nyine abantu baratatse bitewe n'ukuntu nari meze ntacyo nabaye ariko nyine habaye imana no kubera imana ye no kubera imana nyine yagukijije dusoreza ngo urakoze cyangwa utugaririza yego naho murakoze imana ibamuyishye okay namba ko nuko nguko bimeze life za stankaye kuki umuntu wese akora kiyo gitandukanye naho tubwira ngo tubasangize ubumenyi butandukanye ndetse na life experience de vie kugira ngo ibintu bishobore kugenda biba byiza dereza igitekerezo thank you for watching ubona ni umusanzu ukomeye cyane share subscribe like notification na ikanda kugira ngo ibintu bishobore kugenda biba uryohe thank you for this next we'll come very soon hasta la vista